igihe Abisirayeli bavaga mu Egiputa bageze mu butayu bwa Sinayi, Imana yategetse Mose kubaka ubuturo bwera. Mu gitabo cyo Kuva igice cya 25 hari inyubako Imana yari yarategetse Mose kubaka. Hagombaga kuba ahantu hihuriro n'Imana. Kuva 29 umurongo wa 43. Buri kantu kose ko mu buturo bwera kari ikimenyetso cya Kristo. Umugambi w'ubuturo bwera ni imfashanyigisho Abisirayeli bagombaga kwigiraho inzira y'agakiza. Na n'uyu munsi bugaragaza ibijyanye n'agakiza kacu. Imana yerekanye yuko uburyo bwose bwo kuramya abantu bihitiramo butabasha kubageza ku bugingo buhoraho. Inzira yawe Mana iri mu buturo bwera. Ni muri Zaburi 77 umurongo wa 13. Bivuze ko nudakurikiza iyo nzira uzayoba. Iki gishushanyo mbonera ni gute harimo umugambi w'agakiza? Iyo winjiye mu rugo habagamo igicaniro cy'ibitambo, hakaba n'igikarabiro. Ku gicaniro cy'ibitambo niho inyamaswa zatambirwaga. Ibyo bishushanya iki? Ni igitambo cya Yesu Kristo. Iyo umunyabyaha wicuza yegeraga ubuturo bwera ngo atange igitambo, yazana gitungo umutambyi akarisuzuma ko nta nenge rifite. Igihe yabaga amaze kurishima, umunyabyaha yarambikaga ibiganza bye ku mutwe w'iryo tungo, umutambyi agasabira imbabazi uwo munyabyaha. Ubwo rero ibyaha bye byabaga bigiye kuri rya tungo, nyuma agahabwa icyuma cyo gusogota iryo tungo. Hakurikiragaho umuhango wo kumisha amaraso no gutamba iryo tungo. Kwica itungo byerekanaga ububi bw'icyaha, bikongera kwerekana ko umunyabyaha adakwiriye kwibera mu byaha aho kwihana, ahubwo akivugira ati Imana ni urukundo. Umuntu utihana azarimbuka. Umuntu utihana azarimbuka. Hirya y'urutambiro hakurikiragaho igikarabiro, aricyo abatambyi biyuhagiriragaho ibiganza n'ibirenge. Ibyo mu butumwa bwiza bishushanya umubatizo. Yesu ati, nukuri nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Yohana 3:5. Iyo winjiye ahera uhasanga iki? Ameza y'imitsima. Iyo mitsima ishushanya ijambo ry'Imana. Gutegeka kwa kabiri igice cya 8:3 haravuga ngo umuntu ntatungwa n'imitsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka. Habagaho n'igicaniro cy'imibavu, aricyo gishushanya amasengesho yacu, n'igitereko cy'amatabaza 7 gishushanya Mwuka Wera. Ariko nanone n'ubuhamya bwacu binyuze muri Mwuka Wera. Yesu ati, muri umucyo w'isi, Matayo 5:14. Icyumba cya kabiri cyitwa Ahera cyane, gishushanya aho Imana yicaye mu ijuru. Habagamo isandugu y'isezerano, umupfundikizo w'iyo sandugu wari ushushanyijeho abamarayika 2 bitwa abakerubi. Uwo mupfundikizo witwa intebe y'ihongerero, ishushanya intebe y'Imana.
intebe y'ihongerero yari iri hejuru y'isandugu y'isezerano. Ibyo bisobanuye ko urufatiro rw'ingoma y'Imana mu ijuru no mu isi ari amategeko yayo, kuko ariyo yavaga muri iyo sandugu y'isezerano. Ikindi kandi amategeko niyo azashingirwaho mu rubanza. Yakobo igice cya kabiri umurongo wa cumi na kabiri. Amategeko niyo amenyekanisha icyaha. Abaroma karindwi umurongo wa karindwi. Iyo dukomeje kwegera Yesu, amafuti yacu yose arayatugaragariza kugira ngo atsembweho. Abaheburayo igice cya cumi na kabiri umurongo wa cumi na kane haravuga hati, mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazabona umwami Imana. Rero kugira ngo mbashe kwezwa, ngomba kwireba mu ndorerwamo y'amategeko. Noneho dushobora kwibaza tuti, iki gishushanyo mbonera cy'Imana gihuriye he n'agakiza? Intambwe ya mbere yo kwinjira mu gakiza ni ukwizera Yesu. Ibyo bishushanya urutambiro. Amatungo yatambwaga nayo yashushanyaga Yesu. Intambwe ya kabiri, niba amaze kwizera Yesu, ngomba gutanga ubuhamya binyuze mu mubatizo. Umubatizo ushushanywa n'igikarabiro. Intambwe ya gatatu, niba maze kubatizwa, mba ngiye gutangira urugendo rwo kwezwa cyangwa se gukura mu by'umwuka. Nzakuzwa n'iki rero? Ngomba kwiga ijambo ry'Imana, ari byo bigereranywa n'ameza y'imitsima. Niba niga ijambo ry'Imana, nzakenera no gusenga, ari byo bigereranywa n'icyotero cy'imibavu. Niba niga ijambo ry'Imana nkanasenga, nzakenera kumurikirwa na Mwuka Wera kugira ngo mbashe guhinduka mu mico. Mwuka Wera agereranywa n'igitereko cy'amatabaza. Guhinduka kwanjye kuzagaragarira mu mirimo nkora. Umurimo w'ibanze ni ukumurikira abandi nabo bakamenya Imana. Mu rugendo rwanjye rwo kwezwa, amategeko azandinda kugwa mu cyaha. Benshi bavuga ko bakijijwe. Abo bavuga ko bakijijwe bisuzume barebe niba buri intambwe igize agakiza bayubahiriza, babone kuvuga ko bakijijwe. Twese turabwirwa aya magambo aboneka mu rwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya cumi na gatatu umurongo wa gatanu. Ngaho nimwisuzume ubwanyu mumenye yuko mukiri mu byo twizera. Rero iyi niyo nyigisho Satani atifuza ko abanyamadini benshi bamenya, kuko na madini make uzumva bigisha iyi nyigisho y'ubuturo bwera. Imana idufashe kugira ngo dusobanukirwe n'ubushake bwayo kandi tubugenderemo, tuzagere ku bugingo buhoraho. Amina.